izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Dusengere hamwe dururugamba rurakomeye. Turasaba imbaraga zo kurukomera aho turakomerewe. Twifitiye umushumba w'amahoro n'ubuhungiro. Nimuze tumusange maze aduhe ubushishozi. Imirimo yacu yose ni yawe Mwami w'amahoro. Abana b'umubyeyi iyo duhuye turashyikirana tugatangira rozari yo gaponi kubunyereri. Tugatangira gushagirira tugakandagira umwanzi mu mishagiriro y'ingeri zose. Dusengere hamwe dore urugamba rurakomeye. Turasaba imbaraga zo kurukomera aho turakomerewe. Twifitiye umushumba w'amahoro n'ubuhungiro. Cyo nimuze tumusange. Imirimo yacu yose ni yawe Mwami w'amahoro. Kristo Yesu avuzwe mbere ahangaha ku mpamvu y'uko ari ijoro ry'umwihariko Mama Bikira Mariya yaje adusaba gusenga ubutitsa, avuga ati bana banjye nimusenge, nimusenge, nimusenge kubera ko murakomerewe kandi murugarijwe, si byo none? Imana yatumye umuhanuzi Yeremiya abafite bibiliya murabisoma ubuswa 8:4 kugeza ku 7 ngo mbabajwe n'uko n'abantu bandi aho bageze basigaye barutwa n'ibiyongoyongo, bararutwa n'imisambi, bararutwa n'inuma n'intashya. Ngibyo binyoni nibyo iyo bivuye mu cyare cyabyo bisutse bigiye guhaha ntibyibagirwaho bitaba biragenda, byamara guhaha bikagaruka mu cyare cyabyo. Ngarika abantu bandi ngo bava ku Mana bakajya mu bigirwamana, bakava mu butungane bakajya kwigaragura mu byaha, Imana bikayibabaza. Nasomye ibyo bintu ndi kuzirikana iryo jambo ry'Imana ngera aho mbwira Yesu nti Yesu erekana ahubwo turakomerewe nk'Abanyarwanda ni ukudusabira ari ijoro mukadufasha. Ni kubera ko ahubwo tugeze ahabi, tugeze ahakomeye, uretse no kurutwa n'ibyo biyongoyongo n'imisambi n'inuma n'intashya muri kutubwira, tugeze aho abakristu benshi dusigaye turutwa n'inka n'ihene, dusigaye turutwa n'inkoko, inkoko izitworora. Kristo Yesu avuga ngo kandi muri batisimu twiyemeje kwanga icyaha, gukurikira Yesu Kristo no kumwamamaza. Turanakomezwa duhabwa imbaraga za Roho Mutagatifu zidushoboza kuba abagabo n'abahamya ba Yesu Kristo mu bantu kuri bose na hose. Ngariko igiteye agahinda, inka murazizi, n'ihene murazizi, iwanyu mu rugo zirahari. Nimutaha mugeze mu rugo mwongere mwitegereze inka zanyu n'ihene zanyu, murasanga hano ku mavi inka zanyu n'ihene zanyu amavi yarakobotse. Kubera iki? Inka zanyu n'ihene zanyu nta munsi n'umwe ishobora kwibeshya ngo ijye kuryama idapfukamye ivuga iti wakoze nyagasani wowe wandinze muri uyu munsi ndinde no muri iri joro. Kristo Yesu avuze mu gitondo cya kare tukavuka tuyihata inkoni, byuka se nyine, byuka ya nka yawe ntikongere ikabyuka, ariko ikongere igapfukama. Nyagasani ntabwo nzahantu banjyanye, ariko we wandinze muri iri joro uzudinde n'aho bagiye kunyaga. Kristo Yesu avuze n'abakristu bangahe babatijwe bakomejwe batwa n'izo nka n'izo hene, bajya kuryama bakaryama nk'ingiga y'igiti
Hame tisenge shuwa buke basi. Wakoze nyagasani, we watrinzi umusi, utinde kumuriri kutukie. Naravuze Yesu nterega tukeya gahinda niti bamwe muri twe dusigaye turutwa n'inkoko ibaze kurutwa n'inkoko niyo nkoko iturusha ubwenge ya nkoko igenda yabona amazi yajya gusoma amazi yamara no gusoma n'agatonyanga kamwe yarangiza kugasoma igatangira singizwa nyagasani nishobora kwibeshya ngo isome n'icya kabiri na kiriya gisoma yarangiza kugisoma ikongera ikavuga naka ni wowe ngakesha nyagasani. Naba Kristo bangane babatijwe bakomejwe barutwa n'izo nkoko bajya ku meza babona ibyo kurya biraje ubundi bagatangira bakamiragura gusa bakamiragura gusa habe n'agasengesho bavuge bati wakoze nyagasani we watanze imbaraga n'aya mafunguro agategurwa n'aba bana bacu twakagombye kubera urugero rwiza babona papa na mama bari kurutwa n'inka n'ihene bakareba ngo yo dore disi papa na mama barashoberanye bajya mu cyumba habe n'agasengesho ngo basenge babwire imana bayisabe banayishimire babona bari kumiragura gusa nta n'agasengesho bakoze b'abana bakumirwa dore disi papa na mama bararutwa n'inkoko ziko barya batasenze. Izo rombi ziri kuzera ari nazo Pawulo yatubwiye avuga ngo erega abanzi turwanya sabana n'ibihangange n'ibikomangoma n'abagenga b'iyi si n'izindi rombi nyinshi zo mu kirere Kristo yeza kuba